agiye kubizira ati byagenze gute Salima Karenzi yumvikanye asa nkaho avuga ko kuba uyu Salima Mukansanga ari gusifura igikombe cy'isi rwose hari inzego nyinshi yasimbutse hari inzego nyinshi yasimbutse ati gute umuntu asifura igikombe cy'isi atari yasifura na derby ikomeye iwabo mu Rwanda atari yasifura igikombe cy'Afurika atari yasifura ehe imikino ya Olympic atari yasifura ati aya ni amahirwe Yesireka nungire ngo ikaze kandi nkwifuriza ibihe byiza wowe ukunda kandi ukurikira day to day TV umunsi kundi tuba turi hano kugira ngo ibintu bigende neza ngira ngo ariko ubwo umaze kubyumva umuriro watse nyaboneka hano hanze Twitter yahiye yatokombeye dore ko ubu ngubu mu business ko dufite umunyarwanda kazi akaba ari nawe mutegarugori wo muri Afrika umwe rukumbi uri mu basifuzi bari I Qatar bari gusifura igikombe cy'isi byo ni ishema ngiye mbona na bamwe mu bantu baturuka za Rusizi bavuga bati umu oshi wa mbere mu gikombe cy'isi ari abanyamakuru abagenzi wange nagiye mbona babitangaza kandi n'u Rwanda rwabaye proud yo kuba Salima Mukansanga ubu ngo barimo basifuzi bari muri Qatar bati yaboneka nagereyo ahagaze neza igihugu cyacu agihagarariye neza cyane ngira ngo kumaze kubibona aho ngaho ni umunyamakuru witwa Sam Karenzi ingwi ni umunyamakuru akaba ari umunyamakuru w'imikino kuri radio yitwa Fine FM akaba ndetse ari n'umuyobozi w'ibijyanye n'imikino kuri yo radio ya Fine FM Sam Karenzi muramuzi neza cyane ngira ngo abantu benshi bamuzi kuri Salos abamuzi kera ariko izina rye ryatangiye gutumbagira mu cyo wita urukiko urukiko mu kiganiro bakoraga kuri Radio Des bari kumwe na Taifa bari kumwe na Kazung Kriva ndetse nabandi banyamakuru bagiye batandukanye yaje kumenyekana cyane ndetse bakoraga icyo bita kumena umuceri umuceri bakawumena bakawutereka ku meza kabisa bagasesengura ngira ngo hari amakesi menshi cyane mwagiye mubona abagiye batongana n'abantu benshi abo bita Sadate umuriro raka Sam Karenzi yagiye atumizwa Sadate amurega abigarukaho avuga ukuntu ngo bashatse kumufunga bamusanze ku kazi bamuzaniye convocation ariko akanga kuyifata Sam Karenzi ni umunyamakuru uzwi cyane ariko mu kintu cyitwa kutaripfana no kuvuga nk'ikimurimo ariko ibyo nanone bamwe bagiye babibona nkaho ari ishyari yapo hari ikintu kitari cyiza cyane kintu kitari cyiza cyane Sam Karenzi yarasesenguye amena imiceri akora operasiyo nyinshi cyane mu rukiko arazikora kuri Radio 10 arazikora arazimenagura ageraho havukamo ikibazo ikiganiro baragihagarika ndetse byavuzwe ko banabirukanye kuri Radio 10 we no bita Taifa gusa Taifa we niwe wahasigaye bakajya bamujyana mu kiganiro cyane mugoroba cyo kogeza imipira uwo bita Taifa aravuga ati surubone reka reka ibingibi ibi nago nabishobora nge ucyo nchoweye n'ukumena umuceri ibintu byo kwamamaza imipira mvuga ibitego ibi nagari byanje icyo nzi no gusesengura nkamena umuceri muri sport ibintu nkabishyira ku murongo nkabitereka ku meza ibintu bigasobanuka akakanya ubu ngubu Taifa Bruno we akaba yaragiye mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika we n'umuryango we kabisa akaba ariho bicaye akaba ariho bibereye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika Sam Karenzi akaba akorana n'umunyamakuru witwa Regis muramira Regis muramuzi neza cyane ko yakoranaga na Taifa kuri City Radio abangaba bigeze gushwanira mu kiganiro live baratukana karahava umwe yita undi imbwa
mu kiganiro kuri radio nyaboneka yumvwa n'abanyarwanda muri live kabisa abantu bifata ku munwa bataba bagabo bakoze icyo bita gukura kakantu hahandi ariko uwo bita Taifa abantu benshi bagiye bamushinja bati Taifa wowe rwose uyu ni umushumba kabo hariwe ariko nyaboneka bakababwira ati kunukuri mu nyiti byo mushaka njyewe uku nukuri ibyo ngibyo rero ni trio cyangwa se twabyita nkaho yari gang se mu byite gang era oya reka mbyite team reka mbyite team ko yari team bari bazi ko itajya iryi imboga itari fana gusa baje gutandukana ubwo Taifa we nubundi yagiye muri America Regis Muramira yari yarasigaye kuri studio Taifa amaze kujya muri America bahise babona ko nubundi na wundi muntu wa musimbura usibye Muramira Regis Iyi Muramira Regis ahitaza afatanya ikiganiro na Sam Karenzi kuri Fine FM ki urubuga rw'imikino barasesengura kahava batanga ibitekerezo bakavuga amakuru ariko abantu bamwe bakagenda babashinja ubunyamwuga buke ngo kubera ko babasesereza ariko bakavuga bati nyaboneka iki nicyo bitumwuga ahubwo nyawo witangaza amakuru kuko twe tuvuga iby'abandi batavuga iby'abandi batavuga rero buriya yuvuga ukavuga iby'abandi batavuga ukavuga ibintu bitandukanye hari igihe wisanga uri ahantu hatari sawa cyane muri iki gihe turimo kiryohe abantu benshi umugoro uri gusanga abantu bari imbere ya screen yabo ikisi kiri kuba ariko by'umwihariko bakaryoherwa no kwibonera umunyarwanda kazi Salima Mukansanga yibereye Katari ari gusifura ibingibi uwo bita Sam Karenzi agiye kubizira agiye kubizira ati byagenze gute Sam Karenzi yumvikanye asa nkaho avuga ko kuba uyu Salima Mukansanga ari gusifura igikombe cy'isi rwose hari inzego nyinshi yasimbutse hari inzego nyinshi yasimbutse ati gute umuntu asifura igikombe cy'isi atari yasifura na derby ikomeye iwabo mu Rwanda atari yasifura igikombe cy'Afurika atari yasifura imikino ya Olympic atari yasifura ati aya ni amahirwe ni nimigisha ikiba kiti cyo bita kwikatisha mu kajagari utari wajya no mu ndege ugatoragura indege n'abagenzi n'amadolari n'ibikapu ikabe ya ukayitwarira ataya mahirwe yabaye kuri Salima Mukansanga na wundi munazigera abaho numwe kuri iyi si ataya mahirwe yabaye kuri Salima Mukansanga nyaboneka na wundi muntu kwisi azijya agaragaraho abanyarwanda yasaga nkaha kojeje icyo bitaga timuntozi abanyarwanda bamumanutse kuri Twitter ndakubwira ngo Samu abanyarwanda bamumanutse kuri Twitter reka tugaruke ku bitekerezo bimwe na bimwe byagiye bitangwa uyu nguyu yitwa Edmond Kagile yabwiye ngo bro keretse uvuze ngo oho ririya jwi ntabwo ari iryawe ntabwo ibyo wavuze mbere ahangaha ngira ngo yamusubiza kuko Sam Karenzi yasabye imbabazi nabyo turaza kubigarukaho ati ibyo wavuze mbere nago bikenewe gusubirwamo oho cyangwa gusobanurwa kuko context wabivuzemo rwose n'ibitekerezo byawe watangaga birumvikana Sam Karenzi uyu nguyu yitwa Edmond ariko reka tugaruke ku bindi bitekerezo hano byagiye bibwirwa Sam Karenzi ngo of course ishyari urarifite kuba utaranahura nawe nabyo ni ikibazo kandi ukora ikigano cya sport uti ntusifura kuba sudasifura nyine urabivugira iki abasifuzi Oru umusifuzi football se urayikina ibaze ko isi ni wowe wazamuye ijwi ibitangaza makuru se byose kuki ari wowe wamuvuze wenyine ariko Sam Karenzi akagaruka bavuga ati nyine twe tuvuga iby'abandi batavuga uyu nguyu yaramubwiye ngo katurebe ni bitekerezo by'abantu benshi bagiye bamubwira ati Sam Karenzi warengereye
kubera ko iryo ni ishyari gute umuntu yigire gusifura igikombe cy'isi wowe ukaza uvuga ati ntabwo abishoboye wowe se ubundi ushinzwe gutoranya abasifuzi bajya mu gikombe cy'isi ariko bikavuga ko nubundi uyu nguyu yakomeje agarukwaho cyane mu kiganiro sati si ubwa mbere bamwikomye ataba abanyamakuru koko bapfiki nande na Salima Mukansanga kadukomeze tugende dusoma ibitekerezo by'abanyarwanda hari uwo bita Sadate Munyakazi nawe ni kubona yavuze kuri Sam Karenzi ati we urakoze cyane ukomeje kumfasha gusobanura uwuriwe nawungirira nabi ngo bimugwe neza sha none gutora amashashi uzayatora tu dore aho nigaramiye buri muntu wese uteye imbere amaso yawe nakanwa kawe biba bifite byinshi bibi bimubonaho cyangwa bimuvugaho Sam Karenzi aramusubiza twitaha yati wari watinze guhurura rwose nta soko utarema nzatora ayahe mashashise ubu sinzasanga warayamaze gitare cy'amahanga ibi ni ibiki ariko katurebe hano hari ibitekerezo nyabuneka Sam Karenzi ariko yasabye imbabazi atamusori kuba ukuba wayarafashe nabi ibyo navuze kuri Salma kuko babahaye ibyo bashakaga kubaha ku mpamvu nazi ukuri kwanjye nuko nuko mbona ati ukuri kwe ni nuko ati nta kindi narenzaho guys ese mwebwe nk'abanyarwanda dufite umusifuzi akaba ari umunyafrika kazi rukumbi uri muri Katari uri gusifura igikombe cy'isi ese abanyarwanda kazi murabona koko Sam Karenzi ari ishyari afite cyanga Sam Karenzi koko ni wa muntu uvuga ukuri akavuga iby'abandi batavuga hari undi muntu kuri Twitter avuze ngo mushiki wacu nta merita kuba ari muri ward 2022 ngo nuko ari umugore ese muzakomeza gusuzugura abakobwa n'abagore kugeza ryari ati nibyo koko na musifuzi wemerwa iwawe ese nyaboneka tugaruke kuri iki kintu koko iki kintu abantu bamwe bakigarutseho igihe batangazaga inkuru ya Ari yakuru bakavuga ati birarambiranye ibintu byo gusuzugura abagore umugore wese ugeze kwiterambere bagatekereza ibindi ese koko aka kantu tukagarukeho abanyamakuru bari kugaruka kuri bamwe ku bagore bari kugera kwiterambere havuyo Ari yakuru havuyo Salima Mukansanga havuyo Sam Karenzi abo aba bagore n'aba banyamakuru bafitanye ibibazo n'umuyizi ari yakuri afitanye ikibazo nafata ku mavuta Salima Mukansanga ni n'uyu nguyu Sam Karenzi ese koko abakobwa igitsina gore muri rusange kiri gusuzugurwa mu Rwanda reka twibaze byinshi ariko ibitekerezo by'abanyarwanda byo turakomeza tubibagezaho kuri Twitter hiye ibyo uvuga Sam Karenzi haru yasubije ibyo uvuga byavugiwe kuri radio se muvandi don't mosquito has praise mu byo twavuze ibyo uvuga nabyo numvisemo Sam Karenzi ataye ibyo byo gusuzugura abagore n'iki nge nabyo numvisemo ha ibintu bikomeje gufata indi ntera ibintu bikomeje gufata indi sura Nyaboneka reka tutegereze ikizava muri ibi bintu Salima Mukansanga we yibereye mu gikombe cy'isi nta mwanya afite wo gukurikirana ibi bintu arimo arasifura arimo barasifura agacurubanza atabereye kandi agacurubanza araramye tuzareba feedback ze nyuma yo kuva mu gikombe cy'isi ariko Salima Mukansanga ngira ngo ni umuko ujye ugaragaza ko nta mwanya agira wo kujya subiza cyane kuko yagiye avugwa mbere bamumentioninga ariko ntago yigeze we yirekurangagira icyavuga asanga umuntu
uri kuhangana n'akazi ke uhanganye na wubwe avuga ati reka nkore akazi kanje ibikorwa nibyo bizamvugira Salima Mukansanga ni umunyamakuru mwiza kandi abanyarwanda bamwe bemera batari bose abandi bakamuhakana nawe nuko yimereye ariko mwibuke ko na Yesu umwana w'Imana nawe hari abamwemeye hari n'abamuhakanye ubwo reka dutegereze tuzareba ikizavamo ni day to day nitwa Sebrexon ikizagenda cyose kiza igishyashye cyose tuzajya tugiterekano day to day kora subscribe ukore like and share kugira ngo ibintu bigende neza cyane reka ubwo abanyarwanda mutwandikire comments aho ngaho mutubwire ese Salima Mukansanga Salima Mukansanga kuko ninde uri kubirenganiramo Salima Mukansanga we bakomeje kumumanuka kabisa kuri Twitter hari gushya uwo bita munyakaza tuzatora amashashi undati uzasanga ayo mashashi nzasanga ayo mashashi ahubwo we warayatoye yarashize nuko gahunda ziba zifashe ka mwifurize ibihe byiza mwifurize kugubwa neza turi mu mpera z'umwaka mwifuriza kugira ngo iminsi isige nyaboneka twitware neza kugira ngo uyu mwaka 2022 dusige turi amahoro hama 2023 tuzayinjiremo neza cyane uzatubere umwaka mwiza mwaka w'amata anubuki nitwa Sebo Rexon gahunda ni day to day umunsi kundi tuba turi hano ciao.